Yes, reka tubashimire mwebwe mwese abantu mudahwema kudukurikira kuri Moz TV. Twabwire yuko nukuri uyu ni umuyoboro wanyu, ni shene yanyu Imana yaduhaye ngo tubashe kujya tuganiriraho. Tugarutse muri update. Ariko mbere yuko ntangira kukugezaho update, reka mbanze nkubwire wowe uri mu bihe ntazi ibyari byo. Ushobora kubabaye, ushobora kuri mu rugamba, ushobora kuba urwaye, ushobora kuri mu ntambara, kubwire ngo humura komera kandi ugire kwizera. Ahari kurira kwa rari umuntu ninjoro, ariko bwacye mu gitondo impundu zikavuga. Ijambo rya kabiri, ntuterwe ubwoba n'ibihe, ntagire no gutera ubwoba kuko mu ijuru imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira. Yego, hari igihe nawe uzacana wake. Byakunda kubikubwira ngo uhumure, hari igihe nawe uzacana wake. Hari igihe abantu bakubwira ngo ntabwo uzacana wake, hari igihe abantu bakwiyebesha, ariko ndagutangariza ko rwose hamwe n'Imana dukorera, hamwe no gusenga no kwizera, uzacana wake mu izina rya Yesu. Yego, reka ngusabe rero wowe utari wakora subscribe, rwose uyikore, kandi ikindi ujye ukora share y'ibi biganiro, like, comment. Kigeretse kuri byose ndakubabwira ngo ibyo dukora mujye mureka tunabisengere, tubisengere kuko nicyo cyambere kiba gikenewe. Update roza mbere mbagezaho, ndashaka kubabwira ku inama yabaye umunsi w'ejo ku itariki 17 z'ukwezi kwa 4 2025. Yari inama ya RIC ni ihuriro ry'amadini n'amatorero. RIC rero ikaba yarakoze inama iyikora kandi iri kumwe na RGB ni urwego rw'igihugu rw'imiyoborere cyangwa se rushinzwe imiyoborere no kugenzura cyangwa se gufasha imiryango itegamiye kuri leta. Rero iyo nama yabaye ejo, hari ingingo zayigiwemo, hari n'imyanzuro yayifatiwemo yiyongera ku yindi yari isanzwe. Iyo myanzuro yiyongera ku yindi yafashwe mbere. Hari n'icyo bita kusangizanya amakuru, ibyari muri gahunda. Ibya mbere rero byari bihari nuko cyangwa se reka mvuge zimwe mu ngingo tugiye kwibandaho muri iyi update. Cyambere nuko ADPR, Anglican, Methodiste ndetse na Des Amis baba barashoje cyangwa se bararangije gusinyisha imikono 1000 isabwa muri buri karere ku matorero yabo. Yego, muri buri karere biravuze ngo ADPR yabibitse imikono 30,000, yego, ijyanye n'abantu bayo bayisinye, ndetse na Anglican nuko Des Amis n'ayandi matorero, ariko ayo tuvuze nayo ngayo amaze kugaragaza ko iyo mikono bayibonye muri buri turere. Hanyuma ikindi gikurikiraho, isengero zidafite uruhushya rwo gukorerwamo, aricyo bita occupation permit cyangwa se permis d'occupation, ego, zizahagarikwa. N'iziri gukora ubu ngubu, iyo niyo gahunda yavuzweho, nazo zishobora kuzahagarikwa. Ikindi nuko hirya y'izo hari insengero kandi ubu tuvugana zishobora kuba ziri ahantu hatagenewe kubakwa insengero n'ibiki byose. Izo nazo amahirwe yo kugumaho ntayo. Vuga ngo noneho rurafunze, ariko naho ruri ntabwo hagenewe ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Biragoye cyane kuri urwo rusengero rwagumaho, ruzakurwaho. Hanyuma mbabwira ikindi gikomeye, niyo mpamvu nabwiye ngo ubu ni ukujya mureka tukabisengera. Ikindi gikomeye nuko amabwiriza n'imyanzuro byose bimaze iminsi bizatangazwa cyangwa bizatangira gushyirwa mu bikorwa ku itariki 29 z'ukwa 2 2026. Nibwo ayo mabwiriza azatangira gushyirwa mu bikorwa. Igikorwa kindi nababwira cyabereyemo, cyangwa se reka tuvuge ikiri ku ruhande, ADPR yo imaze kubona izo nkuru yaba yahagaritse ibikorwa byo gukomeza kubaka no kuvugurura insengero, ahubwo isaba kuzibarura banareba ibyangombwa byazo ko byuzuye, ndavuga iby'ubutaka. Aho rero tuboneyeho kubwira aba bantu, tuzabigarukaho mu yindi update. Tuzagaruka muri update tubabwira ibyaba abapasitoro n'abarimu bagaruye mu nshingano, tunababwira ikigiye gukurikiraho
ego igiteganyijwe kuri bo, tubabwira guhuza amakorari biteganyijwe, guhuza amatorero, yego, kandi tubabwira ngo ubu tuvugana izo nsengero zose ukurikije icyo bagiye bavuga umunsi w'ejo. Twarebye dusanga urusengero rwasigara rwa ADEPR muri uyu mujyi rwaba ari urwa Kimihurura, izindi zose zaba zifite ibyo bibazo twavuze, ariko dukwiye gusenga kuko n'ubundi aho ziri ntacyo zari zitwaye abaturage kandi zikorana nabo, kuko n'ubundi insengero zubakirwa abaturage. Ariko ndi kubaha update kugira ngo tumenye ibigezweho n'ibyo dusengera ibyo ari byo. Hanyuma kandi igikorwa cyo kugurisha insengero zimwe zigakorerwamo ibindi cyaba kigiye gutangira. Niyo mpamvu navuze ngo ni ugusenga. Niba uri umukristo, sengera itorero. Reka noneho twinjire muri izi update imwe ku yindi. Ahangaha rero mu nama ya RIC yateranye ejo kuwa 17, icya mbere habanje gutangwamo amaraporo y'ibyari byavuzwe mu nama za mbere, harimo ndetse n'ibyo byo gusaba imikono buri torero. Mbibutse ko bari basabye ko itorero ryose rikwiye gutangira mu karere ribarizwamo cyangwa rigiye gutangizamo ibikorwa ari uko ryahawe imikono 1000. Twibutse neza yuko ahangaha umuyobozi wa RGB Dr. Doris yavuze ko atari ngombwa ko usinyirwa cyane n'abanyetorero bawe, icyangombwa gusa no kusinyirwa n'abantu 1000 kandi bakaba ari babo muri ako karere ugiye gutangizamo ibikorwa by'itorero. Aha rero aya matorero twavuze haruguru ariyo ADEPR, Anglican, Methodiste, Abadezami, nibo bashobora kuba bamaze kubona imikono 1000 muri buri karere aho bafite amatorero. So ikindi twavuga aha tutabura kubabwira nuko hari ikindi kintu gikomeye nabonyemo. Iyi mikono bamwe bayibonye ariko hari abandi batarayibona, hari abandi bayibuze, ari nabo muravuze ngo no gusenga. Hari abayibuze kandi bagikora, kuko twarabivuze yuko abantu benshi bafite amatorero adafite abayoboke, ndetse amatorero menshi amwe arafunze, abayoboke bayo baragiye hirya no hino, baranyanyagiye, ku buryo ubu kwegeranya umuyoboke kugira ngo umubwire ngo naza gusinyire ubwabyo biragoye. Rero niyo mpamvu dukunda kubwira abantu ngo umuntu wese ukunda itorero, ukunda umurimo w'Imana, wemera ko iby'agakiza, ibyo gusenga, ibyo kwizera biba muri we kandi ari umumaro byamugiriye, ni ngombwa ko afata umwanya wo gusengera umurimo w'Imana ndetse n'itorero ry'Imana muri rusange, tudasize abo Imana yashinze uwo murimo, abakozi b'Imana. Icya kabiri ntari bubure kuvugana none kandi nuko insengero zidafite uruhushya rwo gukorerwamo, bavuze ko uruhushya rwo gukorerwamo nicyo bita occupation cyangwa se permis d'occupation cyangwa se occupation permit, uruhushya rwo gukorerwamo. Urusengero nyine ukaba rwaruzuye, nyine nta ruhushya bahawe rwo gukorerwamo. Bavuze ko izo nsengero zizahagarikwa. Birashoboka ko hari n'iziri gukora uyu munsi, zizahagarikwa. Ariko noneho kuri especially cyangwa by'umwihariko biragoye noneho kuri za zindi zo zitari ziri gukora ubu tuvugana, biragoye kandi cyane. So harimo ikibazo gikomeye, nibyo gusengera kugira ngo ibintu byose bigende neza. Mbona no kubwira abantu bari hirya no hino batandukanye, ucyumva iyi nkuru, ndagusaba kugira ibyo wiyima n'ibyo wibuza ugasengera umurimo w'Imana, kuko kutawusengera no kwirengagiza ukuri uzi, kandi nyamara biradindiza umurimo w'Imana. Ndagira nkubwire ko nawe ubwawe byakubabaza kandi ukumva koko byari bikwiriye ko umurimo w'Imana twari dukwiye kuwusengera. Ikindi rero kibabaje, ADEPR yo imaze kumva ibyo byose yahagaritse byose, cyangwa se ibikorwa byose bikorwa ku nsengero byo kubaka,
vango niba hari ahantu wenda bari barimo kubaka bashyiramo amapave, hari ahantu bari barimo kubaka wenda bashyiramo ibintu bimwe basimbuza ibindi, ADPR yavuze ngo tutarabona ayo occupation permit, tutarabasha kubona ko urusengero rwemejwe, tugiye kubihagarika. Kubera iki? Ego baratekereza ko insengero zizaba nkeya, ndetse izo zose zakurwaho ugasanga ibikorwa byakozweho birahenze. Birateganywa ko rero izo nsengero zihagarikwa gukorerwa ibyo bikorwa kugira ngo habanze hakorwe ubwo bugenzuzi, turebe ko harebwe ko zaba hari izibashije gutambuka, noneho izitambutse zigakomezwaho ibikorwa bindi n'iterambere rindi. Ariko bavuze bati mwe muhagaritse ibyo bintu kugira ngo tutakomeza gushyiraho amafaranga menshi, ejo bikadutera igihombo gikabije. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ni igihe gikomeye cyo gusengera umurimo w'Imana n'itorero muri rusange. Nabonye abantu benshi bavuga bati oya nta byacitse, ariko nyamara ndagira ngo tubwire abantu ngo nubwo nta byacitse koko, ariko ibiba byose biba bikwiriye no gusengerwa kugira ngo niba ari ibitunganywa bitunganywe, niba ari ibikorwa bikorwe, ariko n'umurimo w'Imana utatereye imbaraga ngo uharangirire cyangwa uhangirikire, kuko umurimo ni uw'Imana. Turifuza ko ujya mbere ugakomeza kumera neza. Mwibutse ko ubu tuvugana aho insengero zihagarariye abantu bamaze kugwa bagakora ibyaha bakava mu byizerwa, babandi batungwaga n'amasengesho ya buri munsi, none guterana bikaba bamaze amezi 8 badaterana. abo ngabo bamaze kugera ahandi hantu hagoranye ku buryo kubabwira iby'agakiza birabagoye. Bibutse ko insengero zahagaritswe mu tariki 28 z'ukwa karindwi, 28 azaba abaye amezi 8 insengero zidakora zimwe cyangwa se nyinshi, kuko izikora nizo nkeya cyane mu nsengero zahagaritswe. Izahagaritswe nizo nyinshi cyane. Aya mabwiriza kandi ndagira ngo mbabwire yuko ari amabwiriza agiye gukorwa, noneho kandi amabwiriza n'imyanzuro byose bimaze iminsi bitangazwa na RGB bizatangira gushyirwa mu bikorwa ku itariki 29 z'ukwa kabiri 2026. Aho ni ukugira ngo bigende biti. Bene data, ikintu mutari muzi ni ukuvuga ngo impamvu mwumva tubaha update rimwe na rimwe mukabona nta cyabaye, nta cyakozwe, suko ibyo tuvuga bidahari, suko ibyo tuvuga bitazakorwa, suko ibyo tuvuga bitazashyirwa mu bikorwa, cyangwa se tuvuga ibitariho cyangwa ibyo tutazi. Tuba twabikuye kubo bireba cyangwa kuri ba nyir'ubwite ababishinzwe, ahubwo cyangwa se ababifitemo ukuboko cyangwa uruhare. Niyo mpamvu tubaha amakuru yuzuye kandi yizewe. Icyo nshaka kubabwira ni iki rero bene data, niyo mpamvu mbabwira ngo dusenge. Aya mabwiriza niyo mpamvu mbabwira ngo muyafate umwanya wo kuyasengera. Niba uyu munsi none abantu babyumva bakikanga, tekereza umunsi bizaba byatangiye gushyirwa mu bikorwa, umunsi bizaba noneho biri mu bikorwa byamaze kuba mise en œuvre, nta hantu uri bubihungire, nta kintu uri bubihindure, kuko bigomba gushyirwa mu bikorwa. Ibi rero igihe bizaba byashyize mu bikorwa bizagora abantu benshi, bizaruhanya, bizagorana ku buryo bizarushya umuntu wese, uwo bireba n'uwo bitareba. Ibinyamakuru bizafata umwanya wo kwandika, ariko twe twabivuze kare nk'abo bireba, kuko turabashumba, abandi turabakristo, abandi turabaririmbyi, abandi turabadiyakoni. Abo rero, abo bose bireba, mbasabye gusengera iki kintu kugira ngo ahantu hose cyazabangamira umurimo w'Imana kizabashe gutambuka neza, kitabangamiye umurimo w'Imana. Mbikubwiriye iki? Ndagira ngo mbikubwire ko umwanya wawe wo gusenga n'uwanjye wo gusenga hari icyo byahindura, kandi ku murimo w'Imana bigatanga umusaruro mwiza. Imana ishimwe. Ikindi ntabura kuvugaho igikorwa cyo kugurisha insengero zimwe na zimwe zigakorerwamo ibindi cyaba kigiye gutangira. Niba urusengero ruzahagarikwa kubera ko aho ruri hatemerewe kubaka urusengero, kubera ko aho ruri rufite ibibazo cyangwa se rwubatswe ntiruhabwe icyo bita occupation permit cyangwa se permis d'occupation kugira ngo rubashe gukorerwamo byemewe, rukazahagarikwa, urumva ruzashyirwa ku isoko. Uzarugura ntategetswe nawe gushyiramo urusengero, kuko uwaba agiye kuruhashyira byaba bimugoye, kuko none se bari barahashyize bo
baba bahaviriye. Urumva rero nibarugurisha hazakorerwa ibindi da, muzabona insengero zirimo ibindi bintu cyangwa izahoze ari insengero. Akaba ari cyo mvuga, ntuzibaze, ntuzavuge ngo byagenze gute, nuko bisa nuko bimeze. Ariko reka mvuge ngo haracyariho ibyiringiro byo gusenga. Ahari izi sengero zasabwa ibikwiriye zigatunganywa, ariko nanone ntizihinduke izikorerwamo ibindi. Kandi mu Rwanda tugifite abanyabyaha bagikeneye kwihana, tugifite abantu barushye, tugifite abantu bakeneye ko imitima yabo isanwa n'ijambo ry'Imana. Biravuze ngo byanga bikunda ivugabutumwa cyangwa se umurimo w'Imana ukorerwa mu isengero cyangwa se guhumuriza abanyarwanda ndetse n'ibindi byose byakorerwaga mu nsengero, ubufasha n'ibindi, inyigisho zitandukanye, amateraniro, amahugurwa n'ibindi byajyaga bikorwa mu nsengero biracyakenewe kandi biracyakorwa, biracyakwiriye ko mu banyarwanda rero byari bikwiriye ko rwose n'ukuri dukomeza gukora, ahubwo hakabamo kubahiriza ibisabwa, ariko insengero ntizigere ku rwego zisenywa cyangwa ngo zihabwe abantu bazikoresha ibindi. N'ukuri ndabasabye bantu b'Imana, umuntu wese unyumva ukumva ijwi, umfashe nge nawe dusengera umurimo w'Imana. Reka rero twerekera ku musozo mbabwire ngo niba uri umugenzi ujya mu ijuru, ufashe nawe dusenge, kandi ibyo byose bibaye ni impamvu zo kugira ngo tubone icyo dusengera, umurimo w'Imana witabweho, kuko ndabizi neza ko nubwo insengero nazo zagiye ziteza ibibazo, ariko hari ibindi bintu byinshi by'ibigo bigihari kandi nabyo ubwabyo bifite ibibazo, nk'uko iyi sekiteri y'insengero cyangwa se iyobokamana nayo ifite ibibazo, ariko mu by'ukuri ntabwo byavuyeho ngo bikurweho, biracyakora. Bityo rero habaho uburyo bwiza n'ubushobozi bwo guha umurongo amadini n'amatorero, ariko hatabayeho kugira impamvu cyangwa se gufatirwa ibyemezo byatuma bimwe mu bikorwa cyangwa nk'insengero zivanwa ku rutonde zigahinduka ibindi. Byaba ari ikibazo gikomeye mu Rwanda rugikeneye iyobokamana, mu Rwanda rugifite ibibazo, mu Rwanda rw'abanyarwanda rurimo ibintu byinshi. Turakeneye yuko n'ukuri Imana idufasha, umurimo w'Imana ukagenda neza. Reka rero dufatikanye gusenga, njyewe nawe nidusengana tugafatikanya biragenda neza, biraza kugenda neza. Ntago njyewe nzajya mba update ngo nsoze nasenga, kuko mbanze icyo nkoze. Mana nziza, turagushimiye, turaguhimbaje. Izi zose ni impamvu zikomeye zatuma umurimo wawe ugira ibibazo, ariko turasenze, turatuye duhamagara umwuka wera kugira ngo umurimo wawe ntugire ibibazo. Mana, umurimo wawe ntugire ibibazo, ntugire urugamba ugira, ahubwo Kristo uwufate uwukomeze, kuko ni wowe nyirawo, ni wowe nyiri umuzabibu, ni nawe ukwiye kuwuhingira. Nsengeye cyane umurimo wawe n'abawukora, nsengeye cyane itorero ryawe, uryiteho kandi urirengere. Kubw'iyo mpamvu ukomeze kutwubaka no kutugira neza. Sabiye abantu bose bari bufatanye nanjye kurwanira icyubahiro cyawe ndetse n'umurimo wawe, kugira ngo ubasheho kugenda neza. Ubaho umugisha, kandi umuntu wese ugendana natwe muri ibi biganiro akabasha gusangiza aya makuru, kuyaha abandi ndetse n'ibindi, uwo muntu umuhe umugisha. Mana, umuhe umugisha, umwite, umurengere, kandi umwuka w'Imana akomeze gukora imirimo n'ibitangaza hagati muri twebwe. Ndagushimiye Kristo, kuri kumwe natwe, kandi itorero ryawe turarikweretse. Twohereje umwuka w'Imana wakomeze kuyobora igihugu cyacu n'abayobozi, kugira ngo ibikorwa bikorwa ariko kubw'impamvu z'inyungu z'umurimo w'Imana. Urinde abayobozi kandi bashoboze gufata ibyemezo bituma umurimo wawe ujya imbere, kuruta ko byaba ari ibyemezo bishobora gutuma umurimo wawe ugira ibibazo. Ndasenze cyane kugira ngo ubashoboze, abo muri rike ubashoboze, twese udushoboze, buri muntu wese ku rwe ruhande umushoboze. Urakoze kumva gusenga, icyoro n'ikibi cyawe tugucire bugufi, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndashoje, ndabashimiye mwese abanye natwe, babwira ngo n'ukuri nimukore share, like na comment. Wowe utarakora subscribe uyikore, kandi n'ukuri Imana ibarebe neza. Turabakunda, ibiganiro byacu nakagaruka naho butaha. Ciao.